Urukundo rwawe Yesu, urukundo rwawe Mwami, haleluya. Gereranywa iki ijuru n'isi? Baruririmbe kugeza iteka ryose. Yesu, urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki? Ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose. Urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki? Ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose. Yesu, urukundo rwawe Mwami, turagushima. Ndagushima Mana, uyu mwanya uduhaye kubyukira mu rukundo rwawe, uduhaye kuba mu rukundo rwawe, uduhaye guhagarara mu rukundo rwawe. Turagushima Mesiya, turagushima. Urukundo rwawe nirwo ruduhagaritse, urukundo rwawe nirwo rutubyukiyemo, nirwo rutuvugiyemo, nirwo dusengeyemo, nirwo duhagazemo. Urukundo rwawe Mwami ruratugose. Urukundo rwawe Kirisito, urukundo rwawe ni rwiza. Urukundo rwawe Mesiya, urukundo rwawe rukomeye, urukundo rwawe rwinshi, urukundo rwawe rwaduhaye Yesu, urukundo rwawe rutubundikira, urukundo rwawe rutwitaho, urukundo rwawe Mwami. Tubyutse dushima urukundo rwawe, tubyutse turirimba urukundo rwawe, tubyutse twongera gutekereza ku rukundo rwawe, tubyutse twibuka ku rukundo rwawe, urukundo rwawe duhaye tukabaho, duhaye ubuzima, duhaye ubuntu bw'umunsi, duhaye umunsi. Shimwa, shimwa, singizwa, shyirwa hejuru Imana y'urukundo, shyirwa hejuru Imana idukunda, shyirwa hejuru Imana yaduhaye Yesu mu rukundo, shyirwa hejuru Imana ituvubira ubuntu bw'umunsi mu rukundo. Ibyo ukora byose ubikorera mu rukundo. Shimwa ko turi mu rukundo rwawe, shimwa ko watumenya amazina, shimwa ko utwitaho, shimwa ko utubereye maso mu rukundo rwawe, shimwa ku bw'uburinzi bwawe n'urukundo rwawe, shimwa ku bw'impano y'ubuzima n'urukundo rwawe, shimwa ko iminsi yacu wayongereye ni mu rukundo rwawe. Shimwa Mwami, haleluya, amen, amen. Imana ishimwe. Mwaramutse. Uyu munsi ni urukundo rw'Imana. Ibuka urukundo rw'Imana, tekereza ku rukundo rw'Imana, wibuke ko Imana igukunda. Iki gitondo, bonjour, ni ngo Imana iragukunda. Urukundo rw'Imana rurakugose, utururimo. Atari urukundo rwayo, ibyacu biba byararangiye, ariko kubw'urukundo rw'Imana yacu tuva mu bwiza tujya mu bundi. Hareruya, hareruya. Dusome ijambo ry'uyu munsi dusengeramo, tugashyiramo umunsi wacu muri iryo jambo, cyangwa se tukarigenderamo mu munsi wacu. Ibyakozwe n'Intumwa 13, umurongo wa 52. Ibyakozwe n'Intumwa 13, umurongo wa 52. Abigishwa buzura umunezero n'Umwuka Wera. Haravuze ngo abigishwa buzura umunezero n'Umwuka Wera. Reka dusenge iki gitondo cyangwa se uyu munsi, ubwira Imana ngo: "Mana, nyuzuza umunezero, uranyuzuza umunezero." Umwuka Wera arushaho kutwuzura aho tujya hose, ibyo turi bukore byose, Umwuka Wera w'Imana arushaho kutwuzura kandi umunezero urushaho kutwuzura. Ibyari bitubabaje bivemo, huzura umunezero. Reka dusenge. Mwami nyir'ibihe, turagushimiye. Tugushimiye ko urukundo rwawe rutugose. Tugushimiye ko kuba tukivuga ari urukundo rwawe. Tugushimira ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni ubuzima. Turaje, Mwami, muri uyu munsi waduhaye, mu buntu bw'uyu munsi. Turasenze tukubwira ngo uko wujuje abigishwa umunezero, natwe uyu munsi twuzuza umunezero, twuzuza umunezero aho turi bujye hose. Ibyari biriho byo kutubabaza biveho, ahubwo bisimburwe n'umunezero watuzaniye. Affaire yose yo kugira ngo imitima yacu igire umubabaro ive mu munezero waduhaye, biveho, ahubwo twuzure umunezero, tunezerwe, twishime, kuko ari wowe utugeneye ubu buntu. Mu izina rya Yesu twuzure umunezero. Mu izina rya Yesu ibyo turi bukore tubikorere mu munezero. Mu izina rya Yesu aho turi bujye tugendere mu munezero. Haleluya! Imitima yacu inezerwe, imibiri yacu inezerwe, ubuzima bwacu ushyire mu munezero. Mu izina rya Yesu ndasenze, Mwuka Wera w'Imana, twuzure, twuzure. Haleluya! Utwuzure, Mwuka Wera w'Imana, utwuzure, twuzure, twuzure, twuzure. Uzura muri twe, uzura, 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 uzura mu mubiri wacu, wuzure mu mwuka wacu, wuzure, mufate ikibanza cyose muri twe uyu munsi, wuzure mu buri saha y'uyu munsi, wuzuremo, utuyobore, utuyobore, uyobore intambwe zacu, uyobore ubuzima bwacu, uyobore imibereho yacu mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kirisito. Haleluya! Kubera ko Mwuka w'Imana aho wageze ibintu birakunda, Umwuka w'Imana aho wageze birashoboka, Umwuka aho wageze abantu barihana, Umwuka aho wageze ingeso mbi zivamo, Umwuka Wera aho wuzuye ibintu birahinduka, Umwuka Wera aho wuzuye biramenyekana, Umwuka Wera aho wuzuye haboneka kubohoka, Umwuka Wera aho wuzuye ibyara ingeso mbi zihinduka ingeso nziza, Mwuka Wera aho wuzuye bumva amahoro, bumva umunezero, bumva ubundi buntu. Haleluya! Mwuka Wera, twuzure, twuzure. Muri iki gihe abantu bari kuzura ibindi, twe kuzura Umwuka Wera muri iki gihe, muri iyi minsi, kuri uyu munsi uduhaye. Twuzuzwa Umwuka Wera, twuzure Umwuka Wera, dusengere mu Mwuka, tugendere mu Mwuka, dukorere mu Mwuka. Twemere Mwuka Wera w'Imana utuyobore. Turakwemereye uyu munsi, tuyobore uyu munsi, dufate amaboko. Turakwemereye uyu munsi, uvugana natwe. Turakwemereye uyu munsi kuko wuzuye muri twe. Kora, kora kandi ntibihagararire aho gusa. Oh, Mwuka Wera w'Imana, ndagushimiye. Haleluya! Ni wowe uzana n'umunezero. Haleluya! Ubuzima bwacu bwuzure mu munezero, kandi Mwuka Wera ufate volant y'ikintu cyose, uyobore gahunda yose, ufate contrôle y'ikintu cyose ku buzima bwacu, ku mibereho yacu, mu byo turi bukore, mu aho turi bujye hose. Tuguhaye byose ngo ubiyobore. Tuguhaye affaires zacu z'uyu munsi ngo uziyobore. Tuguhaye gahunda zacu z'uyu munsi ngo uziyobore, mu izina rya Yesu. Urakoze, Mwuka Wera w'Imana, turagukunda. Urakoze, Mwuka Wera w'Imana, uri inshuti. Urakoze, Mwuka Wera w'Imana, uri umufasha. Urakoze kubw'umwuzuro wawe. Ibyacu biri bugende neza uyu munsi, ibyacu biri bugire impinduka uyu munsi. Byari byarananiranye birakunda, kubera ko Mwuka Wera we nta kikunanira. Haleluya! Ukorera hose, ukorera mu mubiri, ukorera mu mwuka, hose urahagera, maze ibyacu bikunde, twuzure umunezero, ugumye utuyobore. Shimwa Yesu waduhaye Umwuka Wera. Shimwa ko nta kunanirwa, kubera ko Umwuka Wera ni umufasha. Uko yatwuzuye ari budufashe uyu munsi. Haleluya! Warakoze Yesu, warakoze Yesu kudukunda ukaduha Umwuka Wera. Haleluya, haleluya, haleluya! Amen, amen. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Shalom.